Mukomere cyane Bwana Simeo. Bon, tumaze tugize chance dushobora kumva ko ugihumeka mwiyi minsi twari dufite ubwoba kubera ko bari bagushimutse tuyoberwa uko byakugendekeye tuberwaho bakujyanye none nagira ngo uhumuriza bumva radio ijwi rya rubanda kandi ubabwire uko byakugendekeye. Nibyo koko nanjye ibintu byambayeho ntabwo nari mbyiteze kuko sinari nzi uko gikorwa nka kiriya cyakorwa ku manywa y'ihangu kuko byabaye ahagana mu masaa tanu y'amanywa abazi Corona Tracom niho nafatiwe ku manywa tubanza ndetse no ku no guteza akavuyo cyane kuko baje bitwaje imbunda ubwo nari ndi muri taxi bayinsohoramo bo ibintu biba birebire cyane cyane ariko kubw'uko abaturage babonaga ari leta bahita bagira batuza barangira bashyira mu modoka cyakora n'inyuma yayo hari indi ntazi ubwoko bwayo iyo nari ndimo yari gikumi ifite ibara nka Rouge Bordeaux gutyo noneho bahita banshyira umupira nari nambaye mu maso turagenda tujya tugeze ahantu banshyira mu nzu nziza mu kumba keza rwose bo noneho banye baranyicaza banshyiramo amapingu yaba mu maguru ndetse no mu maboko cyakora icyakurikiyeho hashize umunsi ubwo ibyo byose byabaye ku wa gatatu ku wa kane niho naje kubona abandi bagabo bambaza ikibazo cy'amataragite atangwa mu gihugu ikibazo cy'amatangazo ntanga uburyo munshinja leta yuko ariyo yaba ifite uruhare mu kwica abantu aho nabasobanuye yuko ibyo ntigeze mbivuga aho kwari ku itangazo riheruka gusohora bivuga twamagana ikibazo cy'abantu bari gupfa bazira ubusa ngira ngo namwe murifitiye kopi noneho ikindi banshinjaga bambazaga naho umutungo w'ishyaka uturuka bambaza buryo ki tubayeho buryo ki tudakurikira uriya mugore madamu Kabona ni Christina mbasobanura neza yuko uriya atari umuntu wakurikira bitewe n'uburyo yagiyemo cyakora aho hose icyo ikigayitse cyane nabashije kubona ni uko kugeza uyu munota bamfashe kuva nka saa yine z'ijoro banjyana mu gishanga ntawe kugeza ubu nanjye ntari nzi cyo mu Bugande ikindi numvise ni uko bafataga nane telefone zanjye bakohereza abantu bari bugufi mu ishyaka bakabohereza amamesaje bababwira yuko nta kibazo mfite ibyo byose akaba ari ibinyoma byambaye ubusa kuko kugeza uyu munota ayo matelefone nibo bayafite n'ibyangombwa byose inkweto ipataro kugeza uyu munota nayo yabaye nabi mbega aho ndi kugeza uyu munota meze nabi kuko naravunaguritse mfite ibisebe ku maboko by'amapingu n'amavi yose mbega ni ibibazo bikomeye cyane ariko intambara ya demokarasi ni uko irwanwa nta kindi gukora politiki mu gihugu cy'u Rwanda cyane cyane gukora politiki yo kutavuga rumwe n'ubutegetsi ibibazo byinshi uba ugomba kubyiyatandaho uba ugomba kumva yuko bishobora kukugwirira ariko rwose birababaje gusa icyo kintu cyo kuba bafata umuntu bakamujyana ahantu atazi yeho ku bwanjye nabonaga nta n'ikindi gisigaye usibye gupfa aho nagira nshime Imana kuko yemeye yuko uyu munota mba ndi kuvugana namwe murakoze bakujyanye aho ngaho mu icyo gishanga gihe ki mwavuye aho mw'iyo nzu mwarimo ryari kwa kangahe n'iri joro ryakeye cyangwa n'iri joro ryakeye kuva saa yine z'ijoro kugera saa munani kuko
ahagana mu masaha 9 niho nagiye gucumbika nsuhuje mu Kinyarwanda bampindura umusazi niho namenye yuko nageze mu Bugande ubwo cyakora abantu bageze bikanze cyane ariko baza kunyakira ibya bindi by'uko nyine w'Imana yasize ntawe ushobora kumwanduza bose ubwo byose byabaye mu iryo joro gusa ku bwanjye rwose ntabwo nemeraga yuko nongera kuba ndi kuhumeka kuko yaba n'imyenda nambaye nk'imipira byose ni amaraso gusa mbega ni ibintu bibabaje cyane. Nyine uko wambwiye se ko bakwatse amatelefone yose n'ibyangombwa byose kandi ukaba watelefonye abantu ukoresheje telefone wari usanzwe ukoresha nanjye niyo telefone ngutelefonye ngira ngo ibintu byose nyagasani abafite ahantu agomba kwigaragariza iyi simukadi sinzi uburyo kibayibuze kuko izindi zose yazo zari ziri mu ikofi yazo zari ziri mu matelefone byose nibo babifite ariko nemeye mfata telefone yundi ari nayo n'uyu munota mfite ndabahamagara aha rero nagira ngo nibute abantu batangiye guhwihwiza bavuga ngo nohereje ama message itaroherejwe n'iyi simukadi iyo yose sinigeze nyohereza kuko nta buryo na bumwe nari mfite bwo kohereza SMS umuntu uwo ari we wese usibye gushaka gushyira abantu mu gihirahiro nta kindi cyabaye. Urakoze kuba utubwiye uko byagenze nibura twishimiye ko ugihumeka intambara iracyari ndende. Iracyari ndende kandi iranakomeje gusa icyo nkomeza gushishikariza abarwanashyaka ni uko bakumva yuko ibi byose bibaho nkabwira n'abandi bose batwumva yuko iyi nzira rwose ari imwe mu nzira abanyapolitike cyane cyane abaharanira demokarasi bacamo nkaba numva bitabaca intege. Ikindi nkabwira abamfashe rwose yuko hari ibyaha bihari hari uburyo bihanwa ntabwo ari ukugenda batera abantu rimwe na rimwe hari n'igihe umuntu yari kwiyahura cyangwa akagira uti batanabigizemo uruhare akaba ari ikintu rwose kiba kigayitse aba narangiriza abo murakoze. Urakoze Alex. Nagira ngo nkubaze noneho ubu niba bagusize mu Buganda urasubira mu Rwanda? Bo nibyo tukiri kuvugana n'abantu baho ubwo nihagira ikindi kiza kumenyekana nabyo ndabibabwira. Ngaho umunsi mwiza mukomeze mwihangane. Namwe cyane.